ese wabyemera ngusabye ko tubyina? ese wakwirukanka nturebe n'inyuma? ese warira uramutse ubonye nanjye ndira? ese watabara roho yanjye muri iri joro? ese wagira ubwoba ndamutse ngukoze ku munwa wawe? ese wamwenyura disi bimbwira? ese wabasha gupfira uwo ukunda? nyemerera gupfumbatira ijoro. nshobora kukubera intwari mukunzi. nshobora kugusoma ugashira agahinda. nzakubera aho utari iteka ryose. ese wabirahira kuzaba uwanjye iteka ryose? cyangwa wambeshya cyangwa wakwirukanka ukanyihisha? ese ndi wowe byimazeyo? ese ko numva nataye ubwenge? gusa ntacyo bimbwiye kuko turi kumwe muri iri joro. nshobora kukubera intwari mukunzi. nshobora kugusoma ugashira agahinda. nzakubera aho utari iteka ryose. ndagukunda nkabura amahwemo. ndifuza kugupfumbata. ndifuza kugupfumbata. ese ndi uwawe byimazeyo? mukuri ndumva nataye ubwenge. ariko ntacyo bimbwiye kuko uri hano iri joro. nshobora kukubera intwari mukunzi. nshobora kugusoma ugashyira agahinda kose. kandi nzakubera aho utari iteka ryose. kuko ndagukunda nkabura amahwemo. nshobora kukubera intwari mukunzi. nshobora kugusoma rwose ugashyira agahinda. nzakubera aho utari iteka ryose. kuko ndagukunda nkabura amahwemo. ndagukunda nkabura amahwemo. nshobora